baraje bafata amashyiga barabujya amashyiga ikibaraga nuko ari amashyiga atari kugaragara bamuhonze bayahishe n'imipira yabo yari yuzuye amaraso barayiyambura muri make barishiriza ibiki tudusaba dusaba kugira ngo umukozi wacu abone ubutabera ikindi dusaba turasaba umutekano usesuye mu mpuzamahanga nta buyobozi nta n'umutekano uhari Ibi byabaye hagana saa 9 n'igice bishyira saa 10 z'amanywa kuri uyu wa gatatu aho ngo nyiri restaurant ya Mama Africa yaratangiye kuzinga utwe twangushye kugira ngo yimuke akure ubucuruzi bwe bwa restaurant muri aya mazu y'amashyirahamwe ngarika akaba yaragamije gukwepa abatari bakeya bavuga ko yarababereyemo imyenda umwe mu bakozi bamukoreraga mu gikoni ngo yaje gufata umwanzuro wo kuvuga ko hari bimwe mu bikoresho bitari bugende ngo bitewe nuko yaramufitiye akayabo k'amafaranga abahungu batatu buyu hajya ati baraza baramukubita bamuhindura intere ubwo twageraga bamwe mu babonye ibi bavuze ko bababajwe cyane nibyo uru rubyaro rwa hajya ati rwakoreye uwari umukozi wabo ngo dore ko yahakuwe n'imbangukira gutabara ngo ariko ari intere Afrika, alisanga mu gikoni aratubaza ngo eme ni tavuga ati ntabwo tuvuze aya tuvuga ngo eme uza gukiza muri resitora y'iwacu bashinzwe iki mwinshi tutashaka kumumenya ubwo eme ni umukozi wabo wari uje kwishyuza bari bahagaze hariya ku irembo uwo muhungu ahita hamusanga amufatira inyuma eme wacu niwe arikiza hadahaza abavandimwe babiri bafite ishinga rya gaze bahita bamukubita wemene ujyanwe kwa muganga ikibazo cy'umutekano hano kimeze gute ubusanzwe bivuze ngo uwo mugore wari ugiye yambuye niwe uteje izo mvururu yitwa nde murasaba iki kugira ngo byibura icyo kibazo cy'umutekano muke ugaragara hano kibe cyabasha guhosha umutekano uri hano kugira ngo ibintu bijye mu mucyo kurande rwawe bibonye ute kurande rwawe byari bifashe abantu barwanye nk'amasaha atatu nta muntu uraza kubakiza ukomeretse amara umwanya munini cyane nta muntu urambwira ngo bamutabare nuko byari bihagaze byari ibintu bimeze neza ikibazo cy'umutekano aha ngaha gihagaze gite busanzwe ubundi cyari kimeze neza habuze n'umwe wadutabara aho bahagereye bamara n'umwanya munini ubu mama se witwa Mama Afurika yabashije kwimuka byahise bihagarara bimeze bite bivuze ngo ku ruhande rwanyu uwo Mama Afurika yabateye mwebwe yabateye nta byanyu yangije se ngo ni ibiki byanyu byangiritse ameza intebe na kandagira ukarabe yacu ku ruhande rwanyu uravuga uti Mama Afurika yaduteye icyifuzo cyanyu ni iki ntabwo ari Mama Afurika ni abana be abahungu be bagera muri bane ariko nyine ni ibintu bari bagambiriye nuko nabivuga kuko uko basanze bagiye mu gikoni cyacu bagiye mu daboro wabaza ukibaza ngo bagiye mu gikoni cyacu gukora n'iki basaga nk'abana barabwira ngo dushaka kumenya umuntu wakije umukozi wacu noneho mu gihe rero bavuze ngo dushaka kumenya umuntu wakije umukozi wacu uwari urimo nk'umuyedi arababwira ngo ntabwo twebwe tubizi nta n'ibyo nzi uri kumva noneho ubwo basohoka umujinya mwinshi ubishe babuze icyo bakora babuze navuga ngo babuze ubaha urwawo ngo barwanye kuko uwo muyedi wacu ni umuntu utoda cyane noneho basohotse bageze hanze bahasaga wa mukuzini wacu basanga ahagaranye n'uwabo bataka ngo ngo nasoni ngo wowe ukaza ngo utabara ukaza ukiza ngo wivaga mu byacu utabizi umukuzini wacu arambwira ngo ntabwo njye nabona mugenzi wanjye ahohoterwa ngo ndeke kumukiza mu gihe mbifite bishoboye niyo mpamvu namukijije ngo ubu twagukubita twakora mu cyo dufite baraje bafata amashyiga barabujya amashyiga ikibaraga nuko ari
ashika tari kugaragara bamuhonze bayahishe bayahishe ariko cyose bayabonye na musaya ni mipira yawe yari yuzuye amaraso barayiyambura muri make bahishibiza ibiki niko navuga murasaba iki kugira ngo byibura abakoze ibyo icyo dusaba kugira ngo umukozi wacu abone ubutabera ikiri dusaba turasaba umutekano usesuye mu mpuzamahanga nta buyobozi nta n'umutekano uhari umuntu yabaye iminota irenze 40 amasaha abiri ni gute umuntu akubitwa amasaha arenze abiri harabasekirite urahangaha urahagira njye nicyo nibaje akarenze yaryama hariya hamusekirite ni abapolisi barenze kwitabaza hariya amasaha abiri yose uwo mutekano muri iyi nyubako wa buri hehe ndabona ngo nta mutekano hano uhari ese iyi resitora yanyu mwebwe yitwa ngo iki bayita mu rugo resitora bayita mu rugo ababateye n'abo muri mama dore nako karesitora hirya kamwe nawe bari kuri mu mwenda ariko banyishyuye ngo ariko imvururu zibaye kubera ko hari aho bari bafite umwenda banze kwishyura oya ntabyo nzi waje urabishyura si uyu wakubiswe wari uberewemo imyenda gusa kubera ko n'abahagemuraga ibiribwa nabo bari barimo kurira yo kwarika ngo dore ko yari abakwebye uriya mama yaragurimo ideni noneho ngewe nakase ko nange yarandimo amafaranga ntatangira ngo usanga arimo aramurama n'umukozi we ari mu kose aramubwira ati ntusohore ibintu utanyishyuye noneho ndangije arenda kuba n'ibyo byose nawe ntabwo mugenda mutanyishyuye arangije atubwira ngo nimuze mu nzu turibishyure tugeze mu nzu aratubwira ngo turi ibicucu ngo kandi ngo amafaranga afite ngo ye ati byacishije 200 ndamubwira ni mama ntitubabara ubyeyi nyihera yanjye ayanjye niyo afite agaciro kuko yewe n'ay'abakire arangije agiye aranyishyura abwira uriya muhungu ngo kuko yamureze ntabwo ngo ari bujye ngo ari buyamuhe ngo rekubukire ku buyobozi nibuze siga bari kumwe mu nzu ngo mpita asohoka ngarutse nsanga rwananiwe kubikiza bariya abahungu bari kumukiza ari gusohora ibintu amubwira ngo aramwishyura nuko ageze iyo ajya arangije bari kumukiza nibwo bari abahungu be bahise bakubitura umuhungu mugenzi wabo ishyiga ry'imbaburo ry'intuza rya gaze ubwo birangiye rero ni amadeni yari aturimo ni na benshi nta n'ubwo nanjye igihe nyiretse n'uriya muhungu gusa hari n'abandi hano harimo amafaranga babuze icyerekezo bivuze ngo yari yimutse akwepfye atatwishyuye nanjye yari afitiye amafaranga ejo twari twanavuganye ndamubwira ngo wambabariye ukampa amafaranga yanjye ko nta mituweli ifite cyangwa kuyishyura mitiweli arangije yanga kuyampa arambeshye wamwishyuzaga angahe wowe njyewe yarandimo 28,500 arangije bwa mbere bazana bakabama 10 mu gushaka kumenya icyo hajya ati cyangwa se nyiri iyi resitora ya mama afurika avuga ku bijyanye n'aya makuru yamuvugwagaho birinze kugira icyo badutangariza kuko yahise akuramo akikarenge akigendera ku kijyanye n'umutekano muke uvugwa muri izi nyubako z'inkundamahoro ngo dore ko hadasiba imirwano turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'inkundamahoro kugira ngo butubwire ingamba zigiye gufatwa mu rwego rwo kugarura ituze no guhumuriza abacuruzi bakoreramo hano ku bijyanye n'aba bamaze gutabwa muri yombi bacumbikiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha ribu ya Kimisagara nabo ntibari bagira icyo badutangariza umubare w'abamaze gutabwa muri yombi n'ibyaha bakurikiranyweho ubwo baragira icyo badutangariza tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu nzu z'inkundamahoro mu gasantere ka Nyabugogo mu murenge wa Kimisagara mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papi.